nkubwiza ukuri ntawe nyapfa kwemera gutyo birahongaga mu nambi mu mitse nime kuki se bitahubwo ataba yakurekuye we ndari nk'ikintu yo kukangishije we ndakamuza ufunga umuntu utazigera uvuga ibyo ntabwo byashoboka ubu koko waruri Nyamirambo kuryo uza utubya ngo Nyamirambo Nyamirambo se nta matelefone abayo nta minari bayo papa wanyu mvise ukareka ibyo bintu amwera inera muri akariye bikabije ndetse kandi uko mukomeza guhatiriza none niko biba bibikurushaho shije Arno pe reka nsigeye ndabasura mugira inama kuko nta nama mugira kubyere kuvuga nago byumvikana kare bishira mu nyura bwenge ibintu nibi bicyane ibintu ni umuntu uzubwenge nuze kamaze ubwenge sibyo kumbwira ibiki ariko sanita nukuri byibuze mbabarira nkwinginge noneho ubwa mbere no bwa nyuma rwose wambabarira ukamfashiriza muri umunange igihe akanya agahe gato yazabarahanga byibuze banashaka nakazi ariko Claire kuki utagira isoni he ndagufashije none ngo namuri umuna wawe anita ndabizi ibyo bintu bibaho koko twaraguye mukiye turakwiba nakoze cyane ibintu mwakoze nta nubwo wakwikuruza imbere yanjye umbwira ibindi bintu byinshi ariko anita nkurikije ukuntu ngufashije kubizi ko mu byo ugira impuwe nta nubwo nagiye nimwe agahe gatoya reba ahantu amaze gihari arno nta kintu kimwe yigeze amuha byibuze na mana yanjye naho mubonye agenda akakwica kandi akuntu no mugiye kumfatirana nuko ngira impuwe sibyo icyo kiramaze kubona anita nukuri pe uri umubyeyi uzikureba kure uzikureba kuntu ubuzima wabugoye ikintu ngukundira pe nuko zigushira mukore ariko byibuze mbabareba ariko kantu ka mbere nakanyuma urabumfashije gose pe na kintu tuzongera gukora kibi nta kintu muzongera gukora kibi ubu aka kanyuma bagiye muri umuntu wawe umuntu afite he ndabizi no kuba yaragiye kwa no nukubera umuntu arafite pe ariko ubu guceceka akantu gatoya gato bibananize iki ariko nako muri umuntu wawe cyane cyane nukuri pe nzamufunga umunwa nabina byo kuvuga ngo anita atwite nzabireka burundu ntabwo mfungiye kubivuga pe anita atwite waragiye ubishyira mu mutwe wagira ngo warayinteye mwite hehe ariko nyine nabivuze bitewe nuko nabonaga warumeza ko nanjye nari imeze umuntu ntarwara se ziko narukaga narakusobanuriye hari cyo ntagusobanure ariko none mu mutwe wawe haracyari ibyo ngibyo none reka yikubite muri umuna wawe yego basi rekaze ajye mfasha n'umwana njye gushaka akazi byibuze ni ukwezi kumwe nzahita mbona hano tu mbona ngo byakunda kamara vuga aravuga buri muntu wese wabizi ko bafite amabanga ye ndabizi subizi noneho ayo nifitiye ahangaho ubwo yose ubwo nukugenda sinamenya ngo yagiye ati ndabizi ko avuga nk'umuntu uba watumwe nawe ariko no kuri pe nzamuzibisha mufunga umunwa ariko bitewe n'ubuzima kama avuyemo kame nago yavuga kuko yarababaye birenze ahantu amaze igihe kingana kuriye kame yarababaye cyane umva kame bimubaha byose ubwa mbere ava hano ubwa mbere dushkwana byari umuntu ndabizi ndabizi agira impano yo kuvuga mbere nta kizere ifitiye kame pe kamukise ukuri njanita wabizi ko mvugisha ukuri basi reka ngusezeranye pe ndahire no ku mwana wanjye ngiye ko nzazi bya kama gatuza ibintu by'amagambo akabireka reka ngubwire Claire urabizi ko nta mutima mubi mfite ngira kwiyo mba ngufite ntabwo wicaye aho ndabizi nuko mbabari bya kame ubiceceke Darcy Bite? Akira. Umeze neza? Umeze neza? Dusange mama? Mama Tracy? Ego? Sibyo? Tracy? Sebuko Tracy arambabarira? Asambabarira ryari koko kumwumbuye umwana wanjye mana yanjye Darcy we ariko nta kibazo da ndabona biri kuza
Ambaye mwana wanje cyane pe. Asi kuki nabikoze ubundi? Kuki nabikoze ma? Nabaye ikigoryi pe. Uri kosa rikomeye. Ariko nakundi. Bavuga ngo niba wishyigikira rusomo. Kanange mu mure n'ingaruka z'ibyo nateje nyine. Yeah. Ako kuko byagenda kose nzakomeza nsaba imbabazi, mpaka mbabariye. Kandi ndi kubyiyumvamo ko agiye kumbabarira. Ahubwo singomba gucika intege. Oya, gucika intege byo ntabwo ntabirimo. Mbona nazi n'ubwo nagerageje gusimbuka. Ngende mu mwaka kirere ariko nange si inkosi. Urumva kirere? Witwa ndese? Kandi. Kandi ko rwa tugaga bizina n'ubushara. Kami ni izo kunzu rwamagana. Kami numva kirere buri gihe yarambira ngo umuntu ubiki. Eh, none se Kami kirere rwamagana wowe I'm not going to be able to do this. Kandi yamwe tuzongera kwigaruka sibyo urabize urumufate oya mbabarira wimbeshye mbwiza ukuri uri ya ese w'umwana wawe ise rero hari kintu gisobanuye ngikindi ntabwo bise sibyo byibuze nimba udashaka ko tubivugaho none harika ikindi gihe tuzabiganireho tubireke birangira aha ngaha uzongera kubimbaza niki kizamarasara gahinda Tifuza kubona Sara yishimye. Ninde muntu ko kuzamara Sara gahinda koko. Bakunzi ba Film Nyarwanda tubazaniye film ishya yitwa Ishyari. Sara ufite umugabo bwo kutabona yakunzwe na Jacques nyuma yuko amuhaye ubufasha. None impanga ya Yvette nawe yatangiye gukunda Jacques cyane. None nitwa Jacques. Mweba bitabandi Nyamara Jacques we yihitiyemo Sara Oh Sara Sara Imani kumugisha pe Iyo naza kubona aya mazi no gupfa nari gupfa Ese bizagenda bite ko Yvette yarahiye ko agomba kumwegukana
nanjye ndagukumbuye uzaza kundeba. Kandi usigaye ubeshye, niba ari ibyo ngibyo sinzongeye kukubona kuri telefone yanjye. Zanamubwira kugura telefone yawe. Birashoboka ko Jacques ashobora kuba akunda Sara. Umukobwa utabona nzakora uko nshoboye kose abo wanjye. Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri Big Family TV.